Kana Raissa, Rio Estate. Kana Raissa, Rio Estate. Kana Raissa, Rio Estate. Ikibanza byiza, amazu meza, ni muri Raissa, Rio Estate. Ikibanza byiza, amazu meza, ni muri Raissa, Rio Estate. Nitwe tuguha ikibanza cyiza ugatura neza. Murabona neza abakunzi ba Raissa Real Estate, mbazani inzu nziza cyane igurishwa iri hano Kibagabaga. Ni inzu iryoheye ijisho, ni inzu iri ahantu heza ku muhanda. Nkuko mubizi nsanzwe mbazaniye amazu meza. Ni inzu ifite ibyumba 8 na dushe na toilette 8 na rooftop hejuru n'amarangi meza cyane agezweho n'amatara meza agezweho. Ifite parfum ya gypsum, amakaro meza. Ni inzu nawe wakunda. Reka nibatembereze muyirebe. Nziza cyane, yajyaho imodoka 7 ziparitse neza. Urabona ko ari ahantu hanini haryoheye ijisho. Hari na jardin nziza wateramo indabo ushaka, woge ari nini cyane. Hajyamo imodoka 7 uparitse neza, washamo n'imodoka 8. Ni parking nini cyane yagutse, ifite na jardin nziza cyane, irimo indabo nziza. Wateramo indabo ushaka nawe bitewe n'izo ukunda. Kandi ikindi hasigaye amazi 3 gusa, nawe waba umunyamahirwe ukagura inzu yawe, kuko utinze gatoya wasanga bazijyanye zose. Tayari twageze muri salo yacu. Urabona ko ari inzu nziza cyane, dore n'imiryango. Ifite imiryango myiza cyane, yubatse neza kandi imiryango igezweho, nawe wayikunda. Muze mbereke salo yacu. Ni salo nini cyane yisanzuye, yakwakira abantu benshi cyane. Washiramo intebe ushaka uko zaba zingana kose. Iyi salo ni nziza cyane, ikaba ireba ino nzu yacu ukuntu ifite plafond nziza ya gypsum kandi ifite design nziza. Reba ayo matara ukuntu ari meza, ni meza cyane, ni amatara agezweho, mwese murayazi. Kandi ikindi, inzu ifite amarangi meza cyane, kandi wibaze ko tutarangiza gusiga amarangi, ariko reba ubwiza bw'ayo marangi yacu. Reba amakaro y'iyi nzu, ni amakaro meza cyane agezweho, nawe uhageze wabikunda. Tukiva kuri salo, muze mbereke salle à manger yacu ubwiza bwayo. Reba aya matara aranga ari meza cyane, afite design nziza. Reba ino parfum yacu ya gypsum ukuntu ari nziza cyane, ni nziza pe, nayo kwifuriza ino nzu ko nawe wayitura. Mureba no makaro yacu ukuntu ari meza, ni amakaro agezweho. Kandi salle à manger yacu yakira abantu benshi. Washiraho imeza uko yaba ingana kose, watumirwa abantu uko babangana kose, bakwicara hano hantu bakakwirwa bose. Tukiva kuri salle à manger yacu, muze mbereke cuisine nziza cyane. Nk'abo mama bakunda ibikoni, iki gikoni wagikunda. Reba ukuntu harimo utubati twiza cyane, dufite amabara meza, utubati kandi dukomeye. Harimo amakaro meza, harimo ahantu ho gucomeka henshi, hari umwanya wa frigo. Urabona ko aha ari umwanya wa frigo, ni umwanya munini wisanzuye. Frigo waba ufite yose yajya muri uyu mwanya. Urabona ko wisanzuye kandi ari umwanya mwiza. Dukomeze mbereke ibindi. Reba utubati tw'iyi nzu ni twiza cyane. Reba umwanya wa kuka, nawo ni munini cyane. Kuka waba ufite uko yaba ingana kose yajya muri uyu mwanya. Urabona ko naho hisanzuye cyane. Amagaze ni mu byumba. Hano kuri floor yo hasi hari ibyumba 2. Iki ni icyumba kimwe mbashije kukwereka, gusa munyihanganire biracyafunze, ariko igihe waje gusura bazabikwereka nta kibazo. Iki ni icyumba cya kabiri cyo kuri floor yo hasi. Uko kino kingana ni nako na kiriya kingana. Murabona ko ari icyumba cyisanzuye cyiza, ibikoresho waba ufite byose byajya muri iki cyumba. Igitanda waba ufite cyose cyakurirwa muri iki cyumba. Urabona ko kiri ahantu heza. Urabona ko uhagaze ureba view yo hanze. Ifite balcon, wakwicara hanze. Ifite garde-robe nini kandi nziza, wabikamo ibintu byawe byose. Nkuko mubibona, iyi ni dushe na toilette y'iki cyumba. Urabona ko dushe yawo ni nziza cyane, ni dushe igezweho, nayo ifite parfum ya gypsum nk'ibisanzwe, ikagira amakaro meza cyane. Urabona ko ari dushe nziza ya gisirimu. Tukiva kuri floor yo hasi, muze tujyane kuri floor yo hejuru, turebe ngo ibyumba byaho nabyo bingana gute. Muze tugende. Nkuko mubibona, tugeze kuri ya floor yo hejuru nababwiraga. Ngiye kwereka ibindi byumba biri kuri floor yo hejuru. Floor yo hejuru ari ibyumba 4 kandi byiza byisanzuye. Muze mbibereke namwe mwihere ijisho.
dore kino cyumba. Ko ari icyumba cyiza kinini cyisanzuye washiramo igitanda cyawe uko cyaba kingana kose cyajyamo. Ni icyumba gifite garderobe nziza, ni umwanya mwiza wo kubikamo imyenda yawe. Urabona ko ari umwanya munini washiramo ibintu byawe byose ushaka. Urabona ko ari garderobe yisanzuye. Muze mbereke dushe na toilette y'iki cyumba. Ni dushe nziza igezweho, urabona ko ifite amakaro meza, ni dushe ikiri nshyashya isa neza, nawe uyibonye wayishimira. Ikaba ifite na miroir nziza muri iyi dushe ibereye ijisho. Muze mbereke na balcon y'iki cyumba ukuntu ari nziza cyane. Dore no balcon nawe ni nziza, ni ahantu watera agatebe ukicarira ugafata akayaga utuje uri iwawe. Ikindi cyumba cyiza cya nzu yacu kiri kuri floor ya 2. Urabona ko ari icyumba cyisanzuye kandi cyiza, robe nziza kandi zisanzuye, washiramo ibintu byawe byose bikaba byisanzuye. Muze mbereke dushe na toilette y'iki cyumba. Nkuko nabibabwiye, nabwiye ko buri cyumba gifite dushe na toilette. Urabona ko ni dushe nziza zifite design nziza, amakaro meza, parfum ya gypsum, amatara meza, miroir nziza zo kwireberamo. Urabona ko nta kintu washinja ino nzu. Iki ni ikindi cyumba cyiza cyo kuri floor ya 2, gusa mutwihanganire ntabwo tukibereka kubera ko habitsemo ibikoresho, gusa nuza gusura bazakikwereka. Tugeze kuri floor ya nyuma, niho dusanga ibyumba 2 na dushe na toilette 2, kandi ni ahantu heza. Muze naho mabereke. Urabona iki ni icyumba cyacu, nacyo kirisanzuye. Urabona ko gifite parfum nziza ya gypsum, amakaro meza, amarangi meza, kandi mwibaze tutarasoza gushiramo amarangi. Namwe murebe ubwiza bw'inzu. Ikaba ifite na garderobe nziza isize amarangi meza, ni garderobe yisanzuye washiramo ibintu byawe byose bikaba bituje. Hari dushe na toilette by'iki cyumba byiza cyane bigaragara neza. Urabona ko bifite amakaro meza, ni ahantu heza ho kogera ukumva umeze neza. Iki ni ikindi cyumba cyisanzuye cyiza cyane waryamamo ukumva umeze neza wowe n'abawe. Nawe urebera ubwiza bw'iki cyumba, urabona ko cyitegeye Kigali yose uba uri kuyireba hano. Muze mbereke dushe na toilette by'iki cyumba. Murabona dushe na toilette yacu by'iki cyumba, urabona ko ari umwanya wisanzuye, ni ahantu heza cyane nkuko nabibabwiye. Hari amakaro meza kandi agezweho, namwe mwihere ijisho. Namwe murabona ko ntababeshye, ya nzu yacu ni nziza cyane. Dore iyi rooftop nawe ukuntu ari nziza. Ni rooftop nziza yubakitse neza, ifite ibikuta byiza. Urabona ko ari ahantu hisanzuye wakoresherezaho ikirori, ugatumira abantu bose ushaka kandi bakahakwirwa. Urabona ko ari ahantu hasa neza, ni heza kuhareba. Uba uhagaze hano uri kureba Kimironko, Stade Amahoro, ahantu hose ubuhareba, uba witegeye umujyi iyo uri kuri iyi rooftop. Urabona ko ari ahantu hegereye umuhanda neza, ni ahantu heza cyane nakwifuriza gutura. Nawe ngwino wature. Kandi uyu munsi ko nibagiye kubabwira ko iyi rooftop yacu ifite igikoni. Rooftop yacu ifite igikoni watekeramo mu gihe watumiye abantu bawe ukabatekera bakarya bakishima. Ntabwo nakwibagirwa kubabwira ko ifite igikoni cyiza, gifite utubati twiza, umwanya wo guterekamo frigo yawe, naho gushyira kuka hanini kandi hisanzuye. Kandi mwe twabanye mwakoze kubana nanjye, naberekaga inzu iri hano Kibagabaga, ifite ibyumba 8, dushe na toilette 8, ni inzu yisanzuye, ifite rooftop hejuru, ifite ibikoni 2, ni inzu nziza, ifite amarangi meza, ifite parfum ya gypsum nziza, kandi nawe uhageze wayikunda ino nzu. Rero ntabwo nakwagirwa kukubwira amafaranga y'iyi nzu. Ufite miliyoni zawe 650 wayitsindira, nawe watura mu nzu nziza nk'uko ubyifuza.